mwaka w'igihumbi kimwe magana inani, igihe abami n'abatwaranganiraga kwagura imbibi z'ubwami bwabo mu rwa Gihanga, nibwo umwami Nsibika wagabanya ubwami bwa Kibungo yashakaga kwagura ahagana mu burengerazuba bw'ubwami bwe, ashaka gufata igice kinini cya Kivu. Aho niho bitamworoheye kuko igice kinini cya Kivu cyari mu bwami bwa Kinyaga buyobowe n'umwami Kinyaga wa mbere n'ingabo z'amajigiza zirongowe n'igikomangoma Maguru. Umwami Nsibika mu gitero gikomeye yari agabye ari nacyo cyamwambuye ubumuntu, cyari kiyobowe n'umuhungu we igikomangoma Mvuningoma. Umwami Nsibika yari yaremeje ko natahuka ku rugamba azahita yima ingoma. Inkuru ncamugongo yahinduye amateka y'umwami Nsibika ni yuko igikomangoma cyari kwima ingoma n'ingabo zo kwikotaniro, igikomangoma Maguru cyo mu bwami bwa Kinyaga n'ingabo zacyo babahotoreye mu isibaniro ry'urugamba. Kuva ubwo umwami Nsibika arajwe inshinga no kwihorera ku bwami bwa Kinyaga n'igikomangoma Maguru icyo byasaba icyo ari cyo cyose. Kanago na rengano nge kubanza ngenda koga ngewe kabisa. Ngenda bimubwira. Ndabibwira Maguru. Ndabibwira Maguru urarendaje. Ndadufise man. Murekera akora batumye biducika. Murekera mu pamba zicitse no ku Maguru atarahari. None warayiri Ekale nukazi mbeshira ngewe. nataza amavoka yanyu none warayiri Bikane nonge nari kuzana kureba ivoka rya. genda kumva Tugona guca mu nzira ya ruguru. genda Iwaki. ingo warinda Mama chakuda mwene wake. Tago nshakugenda ngawe. isaki biki ko bikapuru Ndago wigeze ugenda mu rugerero. Yego mama. Ndago namanuka hano ngewe. Reka. ngombwa Reka. sarukosha None zoro kwana ngari mgazi.
urajyayo ninde ubakanagije muri ubu butaka ninde ubatuma agenzwa n'amahoro amahoro agenzwa muri ubu butaka amahoro basa uransanga bwanjye amahoro mazi murambwira amagenzi yanyu mumaze guca akabaki bimeze bite bimeze bite umwami Kinyaga yarabatumye ahangaha umva bitoroshye yebuka wowe ku irembo iyo ku irembo ndaje mbabariza abami bakaba abami uko bimeze urampereza izo mperezo umpereze n'ibikoresho hejuru ku rusika uragira ivuba Kinyaga urampereza ndabaza urusimbo ndabaza urwina ndabaza ifu ndabaza umwana izibura kirazuba izibu rya buryo ingoma imennye amaraso ingoma imennye amaraso murabwire umwami Kinyaga muti ibi muzi ari biki ategura urugamba ikigeretse kuri ibyo ashaka abagabo babishye agiye guterwa murabyukana ingoga mugende mumubwire gutyo ati niko bimeze abashimi baduka abashimi Kinyaga ejo azagaruka ndabizi amaze urugimbu cyakirabo cyakiri kuko kirahari we Cyakabani ari mu mwami ngwino hano karamu mwami twari twitabye urabizi napfushije umwana witwa Muniro w'umuhungu ndabizi umwami kandi yishwe na buriya bwami bwo mu Kinyaga yego umwami aka kanya tuvugana nje mwami ingabo zawe utere mu Kinyaga nonaha ibyo uvuze ni
namaze kumenya ko umwanzi aturi bugufi. Ingabo za Kibungo zateguye igitero. Ese ingabo ziriteguye cyangwa? Mwamikazi, ingabo zirateguye rwose. Ariko umwami, ndi kumva muri njye nshaka kukubwira ko ibintu ukoze uhubutse. Twagize ibyago bica umwana wacu, ariko nawe ntabwo ugomba guhita ujya kugaba urugamba rungana kuriya utanaruteguye. Dushobora kuzatsindwa. ntibishoboka, ndategetse nk'umwami, bose ngomba kubica nkahorera umuhungu wanjye. Ukomeza kubitekerezaho neza, usanga ari ngombwa. Umwami, ndacyari kukubaza, wabajije umukurambere nimba nyine urugamba tuzarutsinda? Oya, ingabo zanjye zonyine nkurikije morale zifite zo zimwe uko ngomba kurwana urugamba kandi ngomba kurutsinda. Kwari kunkuka ariko ntacyo nanjye reka nguhe umugisha. Ariko igikomangoma amaguru kiri hehe ubundi? Genda ubwire amaguru hariya ingabo zitoreza za hano. Nyiricyubahiro,